zaburi nshya. Tugiye kuganira kuri topiki ya ubuntu butangaje, iyobokamana mu iyobokamana mu buntu butangaje, cyangwa se icyo mu cyongereza bita hyper grace. Ni inyigisho cyangwa se ni style yivuga butumwa abantu benshi bagiraho ikibazo, hari abayumva hari n'abatayumva, ugasanga ni izamuye impaka nyinshi cyane. Uyu munsi rero kuri Inspiration on Sunday twavuze tuti reka tuyiganireho, twumve neza uko bimeze, hanyuma n'abatwumva nabo bumve uburyo bahitamo no kuba n'icyo bakurikiza, kugira ngo noneho dukomeze tugendane mu nzira nziza y'Imana nk'uko tujya tubivuga kenshi hano kuri Inspiration on Sunday. Nagira ngo mbanze tutangire na Isaac. Isaac, nyuma yo kumva iki cyegeranyo cyangwa se documentary, duha amateka mu ncamake y'umugambi w'ubuntu Imana yagiriye abantu. Hanze aha ubuntu bwabaye ubuntu, ariko ubu buntu burimo kubwirizwa hano hanze buteye urujijo. Ubuntu bushamikiyeho amategeko, bushamikiyeho viziyo z'abantu, bushamikiyeho ibiguzi, aribyo amaturo, imihigo, ububata, idini n'ibindi. Ubu buntu ni buntu nyabaki. Dufasha uduhe icyegeranyo cy'ubuntu twumva hanze aha n'ubuntu bw'Imana. Murakoze. Hari ibintu ntari bwiteho cyane, ariko ndabanza nkosora imvugo imwe ivuze ngo ubuntu bw'Imana ni style imwe ibayeho. Ntabwo ubuntu bw'Imana ni style, ntabwo ari style, ntabwo ari akantu abantu bahimbye ngo bavane mu bindi, ahubwo ubuntu bw'Imana ni ubuntu bw'Imana nyine. Ikindi rero kijyanye no kuvuga ngo abantu ubuntu bigisha hanze aha, byo mbyinjiyemo byamvuna, kubera yuko hari abo nzi hari n'abo ntazi. Ubwo rero icyo gihe twafata abo tuzi, ugasanga nabyo bibyaye ibindi bibazo, kuko hari abo twasiga, noneho twavuga abo tuzi, abo tutazi tukagira ngo bo ni bazima. Ahubwo reka tuvuge ubuntu bw'Imana nyakuri ni ubuhe. Noneho ubwo umuntu bitewe n'ubwazi araza kumenya ngo ubuntu bw'Imana ni iki cyangwa ni iyo bavuze ngo inyigisho y'ubuntu, ngira ngo hari naho numvisha bavuga ngo abanyabuntu, ngo abanyabuntu butanga, ngo abanyabuntu, ngira ngo natwe tugeze gukora ikiganiro rimwe tutanavuze ku buntu, twivugiye ku cya 10 n'amaturo, ariko batwandikaho ngo turi abanyabuntu. Simbi zigeze uzibaze se twigeze dukora presentation ngo nitwa Isaac ndo umunyabuntu, ntabyo twari twavuze. Ahubwo nuko bavuze ibintu abantu rimwe na rimwe bagagukarasa ahantu, kandi abo bagukarashije ubundi ugira amahirwe hari uwo numvishe byababaje ko bamukarashije ngo kwitwa umunyabuntu, ariko bitewe n'igikomere cya babandi babi wahoze uvuga, avuga ati ubahari ntibanyitiranyije na babandi, ariko ubundi ugira amahirwe wawe umunyabuntu. Umunyabuntu ni indi tubona ku ruwa ruje burya n'abanyabuntu, HCR n'abanyabuntu, abo bantu bakora ibikorwa byiza n'abanyabuntu, ariko si abanyabuntu bindi turi buvuge ku buntu bw'Imana. Ubuntu bw'Imana, iyi documentaire nayumvise, ntabwo ubuntu bw'Imana buremera abantu kuba ibyigenge, kuko nyine ubuntu bw'Imana busoza twagenzwe n'Imana. Ubuntu bw'Imana burangira umuntu atakiri ikigenge, ahubwo agengwa n'Imana. Ninza kuvuga kuba ikigenge rero, ndaba ndimo kuvuga side ebyiri, ndaba mvuga kote ebyiri, kuko tutaba ikigenge ku bintu bibiri. Ntabwo tuba ikigenge mu gushaka gukora ibyiza. Mpere kuri iyo, urabona mbere yuko ubuntu bw'Imana buza cyangwa Yesu Kristo aza, sindi buna byita ubuntu bw'Imana, ndavuga Yesu Kristo, ahubwo nuko iyo umuvuze neza abantu bumva ubuntu, kandi koko Yesu Kristo niwe buntu. Ni Tito kabiri 11 aravuze ngo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse. Noneho rero ubwo buntu bw'Imana bavuga ni Yesu Kristo, kuko niwe buntu bw'Imana. Noneho rero iyo umuvuze ugasobanura Yesu, abantu bahita bumva iyo inyigisho bakayita ngo ni inyigisho y'ubuntu, ariko ubuvuga Yesu Kristo. Reka rero mvuge ko bitaduha uburenganzira ku bintu bibiri, ntabwo buduha kuba ibyigenge. Iyo tuvuze ibyigenge rero, abantu kuko kenshi bari muri kote negatifu bahita bumva ushatse kuvuga kuba umunyabyaha, ariko reka mvuge ngo busiga utari n'ikigenge mu gukora ibyiza. Abaheburayo 4:10 bara tuvuze ngo uwinjiye muri ubwo buruhukiro, bavugaga Yesu Kristo yageze mu mutima wawe, ngo abaruhutse imirimo ye yose.
nkuko Imana yaruhutse yayo. Iyo bavuze ngo baruhutse imirimo ye yose, ntabwo baba bavuga imibi ko ari yuruhuka, nta nubwo baba bavuga n'imyiza rero ko ari yuruhuka. Nono turi no kuri cyakigereranyo, icyakigereranyo rero kivuga ko hari abantu nyine bumva ko Yesu Kristo yaje kugira ngo turuhuke gukora neza. Nono dusigare dukora nabi, ntabwo ari byo. Ntabwo Yesu yaziye kugira ngo turuhuke gukora neza nono duhinduka abanyabibi, ariko nta nubwo yaziye ngo turuhuke gukora ibibi duhinduka abanyabyiza, ahubwo yaziye ngo turuhuke. Noneho waba ari ukorera muri twe, abari ukorera muri twebwe. Ariko nanone wakwibaza ngo none sakoreramo nibibi? Igisubizo ni wowe. Sinzi ibyo akorera, ariko akorera n'ibyiza. Bibiliya nivuga ngo niyo ikorera imirimo myiza muri twe. Iyo umuntu amaze kwizera Yesu Kristo, ikintu cya mbere gihinduka aruhuka imirimo ye. Ariko iyo avuze ngo aruhuka imirimo ye, mu muntu habamo imirimo ibiri. Ari umuntu ukijijwe, ari n'umuntu w'umupagani, bombi bagira imirimo ibiri. Bagira ibyiza, bakagira n'ibibi. Bane bagira ibintu byiza ariko bakagira n'ibintu bibi mu muntu umwe w'umupagani cyangwa w'umukristo. Babikomora he rero? Babikomora mu giti kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Kuko umuntu ubwo yamaraga kurya igiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi, automatically we yahise ahinduka igiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Niyo mpamvu ushobora kubwira umuntu ngo nyereka umuntu wita mubi, ndaza kukwereka imirimo myiza agira. Nkakubwira ngo nyereka umuntu wita mwiza, ndaza kukwereka imirimo mibi agira. Mu muntu wese agira imirimo myiza, akagira n'imirimo mibi. Iyo ugeze muri Kristo rero, ikintu cya mbere ubanza kuruhuka, uruhuka iyo mirimo wajya gurwana nayo, ukaruhuka iyo mikorere yawe, ukaruhuka imibi, ukaruhuka n'imyiza, ahubwo ukemerera Imana gukorera muri wowe. Ubwo mvuge se ngo ukemerera, nabyo byaba ari igikorwa cyawe, ahubwo Imana y'ubwayo yakwibyariye itangira gukorera muri wowe y'ubwayo. Ntabwo wowe uyemerera, kuko n'ubundi ntiwanayangira kandi ba muri wowe, ahubwo Imana ihinduka ubuzima bwawe. Ingorane yo twagize kuri ubu buntu ni uko abantu bishyizemo ko iyo umuntu amaze kwizera, gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera, reka niyo kubyita inyigisho y'ubuntu, aho ahita ahinduka ikigenge, agahinduka umunyangeso mbi, agahinduka ikindi, akavuga ati Imana yarambabariye byose, ubu ngomba kujya mbyikorera kuko yatubabariye. Ibi inyigisho nicyo, Imana yatubabariye ibyaha byacu byashize, itubabarira ibya none n'ibizaza. Ariko ntabwo yabitubabariye kugira ngo duhinduke babi, ahubwo yarabitubabariye, imaze kubitubabarira itubwira ko tugomba kwizera ko yabitubabariye. Iyo twizeye ko yabitubabariye rero, niko kuyakira muri twebwe. Iyo tumaze kuyakira muri twebwe rero, dutangira kubona Imana gukorera muri twebwe. Abantu bagatangira kubona Imana gukorera muri twebwe. Ntabwo iyo tumaze kwakira Imana, twakira Imana kugira ngo Satani akorere muri twebwe, ahubwo twakira Imana kugira ngo ikorere muri twebwe. Muri ubwo buzima rero, abantu benshi bafashe iyo nyigisho ariko bayihimbamo amadini, ya mategeko mwavugaga. Bamaze kuyihimbamo amadini rero, nta dini ritagira doctrine. Za doctrine rero nizo zazanye amategeko, ariko ntabwo ari inyigisho y'ubuntu yazanye amategeko. Ahubwo nuko turi bwicare twavuga ati ariko Sara, nawe John, nawe Prince, kuri ibi bintu tubyumva kimwe, kandi ukajya wumva hari abantu baduhamagara bakanatwandikira kuri WhatsApp, ubu dukoze itorero ntibaza. Ibi bintu mwaretse, ibi bintu by'umunyamakuru kabireka, tugakora itorero. Namwe mukambaza mutese iri torero utari ku ibyo bintu nibyo. Iyo nama John akavuga ati nari narabitekereje. Noneho tukicara tugakora amategeko yacu yanditse. Ariko ntabwo amategeko tuyavanye mu nyigisho, ahubwo tuyakuye mu mitwe yacu. Ikindi cya kabiri, nitumara kuyakora tuzatangira gushaka aho dukorera. Nitumara gushaka aho dukorera rero, tuzatangira gukora ubwesikoro bukuramo abantu amafaranga, kugira ngo tubashe kubona uburyo dukodesha ahantu turi bukorere. Ariko urumva ni ibintu byacu twahimbye, ntabwo ari ibintu, ahubwo twabihimbye duhagaze mu ijambo ry'Imana. Nkuko n'ibindi byose bipfuye ari ibihimbano, ariko bakomora barabanza bakazana ijambo ry'Imana ribyihishe inyuma. Hari umuntu umwe twavuganaga ejo, simvuga izina, ndavuga ngo habaho ubujura bwibishije intwaro. Hari abantu bavuga ngo Bibiliya ni intwaro, ijambo ry'Imana ni intwaro yacu. Yego, nabwo bwahindutse ubujura bwibishije intwaro, ariko yitwa Bibiliya. Ndaza kubivuga gutya, nyihanganire, dushaka kuba turi kumwe muri iki kiganiro. Ariko abantu bakoze ubujura bwibishije intwaro muri Bibiliya, simvuga we, simvuga we, ahubwo ni ikiganiro abantu kuko nawe ambaje ati urabazi, najya kubamwereka. Hari umuntu uyu munsi ukuzana hitera bwo bakakubwira ngo Imana imbwiye ko upfuye, ariko kugira ngo Imana ikuvaneho uru rupfu birasaba ko utanga iki ngiki.
urumva ko yitwaje imana agiye kwiba none undi nawe akaza akakubwira ati imana ivuze yuko ugomba kuyikorera ibinibi ni njyewe yanyuzemo kandi ibyo bintarimo kukubwira ni wubwo ushaka kubikorerwa Imana yambwiye yuko ugomba kujya unyishyurira inzu buri kwezi. Imana yambwiye yuko kugira ngo ubone uriya mugisha wawe ugomba kujya wishyurira umwana wanjye ishuri. Ubwo urumva n'ubujura bwibishijwe je intwaro yitwa bibiliya. Nuko none ubwo buzima abantu bakoze buhita buzana isura ya bya bintu bita ubuntu. Uyu munsi wajya kumva ukumva umuntu akubwiye ati njyewe ndi umuhanuzi w'Imana ariko kugira ngo nguhanurire uraza kugira ikintu mpa ugomba kutereta imana ugomba ukagisanga imana yahindutse nk'umuntu kugira ngo ikore urayitereta uratereta imana ese imana koko urayitereta ese imana irateretwa imana irakirigitwa imana igira emotion usanga imana ari imana ya emotion ibintu udakoze gutya ntikora gutya ariko bakabikurana none muri kamere kuko muri kamere hari ikintu cyaremwe cyitwa ihame ry'ingurane mpanguye ukaza ku kazi prince kukuhembwa bamara amezi atatu bataguhembye ntugaruke iryo ni ihame ry'isi ryitwa ihame ry'ingurane banarigaruye mu mana rero niyo mpamvu yubwiye abantu ko bacunguwe n'imana ku buntu ikabakiza ku buntu ijuru rikaba ari ubuntu baravuga bati karabaye reka inyigisho tuyirwanye tuyishakire n'ibindi bitutse tuvuga ko uyu muntu avuga ngo bakora ibyaha ariko kuki ubundi uyu wigishije umuntu ko Yesu Imana yamubabariye akubwira ngo none se twisambanire kuki atakubaza ngo none se twifashirize imfubyi nicyo kikubwira ko kamere muntu ari mbi uravuga uti Imana yaratubabariye itubabarira ibyaha byacu byashize kandi koko twababariwe tutarabaho niba umbwira ko Imana yakubabariye ibyashize ariko ibizaza itabikubabariye ubwo ushaka kuvuga ko yakubabariye nonaha ari Yesu Kristo yapfuye Kristo yapfuye tutarabaho apfira kugira ngo ibyaha byacu tutazabibarwa ahubwo nitumwizera kuko biri bavuga ngo utarigeze kumenya icyaha hano bazanye isomo ryiza ngo ryo mu Zaburi bavuze ngo nkuko aho izuba rirasira hitaruye aho rirengera nguko niko yajyanywe kure yacu ibicumuro byacu yajyanye kure yacu ibicumuro byacu ariko niba bavuze ngo yajyanye kure yacu ibicumuro byacu nuvuga ngo Kristo biri yavuga ngo utarigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu mbese yafashe ibicumuro byanjye ibimushyiraho ariko se nimvuga ngo byanjye ugira ngo mu myaka 2000 nariho uwo muntu rero ushaka kuvuga ngo Imana yatubabariye ibyo twakoze avuga ko mu myaka 2000 yariho Imana yatubabariye tutarabaho kuko yatubaze nk'abariho itubara nk'abakora ibyaha ariko tubaho dukora ibyaha byacira biterura ibishyira muri Kristo irangijira bimuhora tuzira ibyo byaha rero nta nubwo rero Kristo yaje gukuraho amategeko biri yavuga ngo yaje kuyasohoza ati amategeko yaravugaga ngo tugomba gupfa umuntu wakoze icyaha agomba gupfa noneho Kristo rero araza apfa mu cyimbo cyacu nubwo ngo twe n'amategeko nta deni tuyafitiye kuko twarapfuye hari insurance ya Yesu twagombaga gupfa ariko twarapfiriwe ni nkuko n'undi naba nari bwishyura iki kiganiro ariko nkaba mfite uwanyishyuriye ndashima Imana rero kubwa iki kiganiro ariko tuvuga ko ubuntu bw'Imana budatekuye gutera abantu impungenge niba ubona umuntu bw'Imana amayo maturo ukabona umuntu bw'Imana amayo mafaranga ukabona ubuntu bw'Imana amayo mategeko ubwo si ubuntu bw'Imana kuko ubuntu ubundi hari uwigeze kumbaza ngo ari ku buntu ni iki usiko abanyarwanda batumva ikinyarwanda cyone ngo ubuntu ni iki ndamaze se urashaka kumbaza mu cyongereza cyangwa mu gifaransa atoya mu kinyarwanda nsobanurire neza ndavuga ngo ubuntu ni ubuntu ubuntu no bwiyongeyemo condition ubuntu bwiyongeyemo amafaranga ntabwo ari ubuntu oya ni ubwishyu niko bibiye yambwiye mu Baroma ubwo ni ubwishyu ntabwo ari ubuntu nero ubwo buntu burimo amafaranga bwabite twebwe twigisha ubuntu ariko ukwiye hari uwavuze ngo hari abantu bumvishe ko iby'Imana ari ubuntu nabisomye ku mbuga nkoranyambaga ngo ariko iby'Imana mukwiye kumenya ko atari ibintu by'ubuntu kandi uwo muntu John twigeze guhangana mbwira ngo ariko ngo abo banyabuntu ngo uwo muntu ngo nawe ni umunyabuntu John ntabwo ari umunyabuntu ntiyakora gutyo noneho yareruye aravuga ati mukwiye kumenya ko ibintu by'Imana atari ibintu by'ubuntu
mugomba kugira icyo mutanga yo rwose yaramfashije ndibaza ko ndi kumwe nawe uriya ntabwo ari umunya ntabwo ari umunyabuntu ahubwo yitwikiriye ubuntu n'ubujura bwibishije ubuntu ariko ntabwo ari umunyabuntu murakoze cyane murakoze cyane rageza gushuti bakuzi ibikigali inspiration on Sunday umunsi turimo kurebera hamwe topic igira iti iyobokamana mu buntu butangaje Isaac arimo atubwira agerageza gusobanura iby'ubuntu bw'Imana akavuga ati ubuntu ni ubuntu nyine iyo utangiye kuzanamo ariko biba bitakiri ubuntu ahubwo biba bibaye ikindi John hari bitabo narimo gusoma muri cyumweru ndetse nsoma n'inkuru zicicikanye zashikanye cyane mu bitangazamakuru no ku mbuga nkoranyambaga ino cyane cyane hano mu Rwanda nize ko ubuntu butangaje bw'Imana hari abantu babubohoje nkuko Isaac agendaga bivuga cyangwa se babugize fraud kuri wowe usanga iyi fraud y'ubuntu bw'Imana yifashe ite murakoze cyane mbere yuko reka nifashishe icyanditswe cyadufasha cyanditswe mu Pawulo yandikiye Abefeso igice cya kane umurongo wa ntacyo kugira ngo yenda abantu bumve mpere ku murongo wa 11 havuga ngo nuko abamwe kuba intumwa ze abandi kuba abahanuzi n'abandi kuba ababwiriza butumwa bwiza n'abandi kuba abungeri n'abigisha kugira ngo abera batunganirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana kandi kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashyitse bageze ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo kugira ngo tudakomeza kuba abana duteraganwa n'umuraba tujyanwa hirya no hino n'imiyaga yose y'imyigishirize n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge bubi n'uburyo bwinshi bwo kutuyobya yego Zaburi nshya iyi nsanganyamatsiko iragoye kuyisobanura uribuka uriya munyamakuru Peter aza hano yarafite yarababaye isi irababaye hari abantu benshi bababaye muri iki cyumweru abantu benshi barababaye kubera inyigisho zikomoka kuri iyi nsanganyamatsiko Isaac abivuzeho yuko hari abantu bibisha ubuntu bw'Imana ariko ukibaza ngo niba umuntu yarizeye Imana hano iki cyanditswe kitubwiye uburyo umugambi w'Imana itanga izi impano kugira ngo impamvu yazitanze kugira ngo abantu bagere ku kigero gishitse cy'abantu bashitse uyu munsi rero abantu nabitwaga yuko bari bashitse izi nyigisho iki cyanditswe kirimo gusohora mu buryo bubabaje yuko abantu none aho kugira ngo babe bashitse barimo gukomeza gupfa bani mu gukomeza gupfa ntabwo barimo kugera ku kigero cya Kristo ntabwo barimo kugera ku kigero cya Kristo kandi n'ukuri birababaje nange naho zinsoma nsoma aha hantu ndagira ngo mvuge ku bintu bibiri harimo abantu bise mu cyongereza nshingiye nange kubwa ibyo nasomye kubera iyi nsanganyamatsiko harimo ibintu bibiri aho bise ngo exporter of hyper grace na importer of hyper grace abantu bagurisha bohereza bohereza ibicuruzwa hakaba n'ababigura iyi muvuma y'ubuntu butangaje ntekereza ko mu Rwanda twatangiye kumva ibi bintu nta myaka itanu ngira ngo ihari cyane cyane ijambo ry'ubuntu butangaje ryo rije vuba cyane ariko bigaragara yuko ni ibintu byabaye byatugurishijweho na hano ntabwo ari abatubitugurishijeho hari aho babikuye ndimo gusoma ku birebana na Amerika hari abavuze ngo
ngo America uyu munsi wa none ifite iri mu bihe America is engrossed in the worst sin in her history ngo iri mu bihe bibabaje cyane bibi cyane birebana n'amateka ya America yibya uyu munsi wa none kubera izi nyigisho bari mu bihe bibi bikomeye cyane birebana n'ubuhenebere bwazanywe n'iyi nyigisho ariko cyane cyane bakavuga yuko ibi bintu abantu barimo kubibagurishaho ari cyane cyane bakomoka muri Singapore bayobowe cyane ni movement ikomeye cyane iyobowe n'uwitwa Joseph umuvuga butumwa ukomeye witwa Joseph Joseph ngirango ajyana acano kuri televiziyo zinahanga Joseph Prince n'abandi bose America ifite iki kibazo gikomeye cyane n'abana batoya n'iki bibereho mu byaha none izi nyigisho iyi myigishirize yamaze kuba ikibazo gikomeye ari nabyo byamaze kwinjira inahanga nta hantu bihuriye n'iyobokamana ibi ni ibintu birimo kugurishwa binemo kugurishwa bigenda abantu bagenda bakira noneho bakava mu byizerwa bakava ku rufatiro rwa Kristo bakajya mu myigishirize y'ubuhenebere mbega muri rusange America ifite ikibazo asiyo sifite ikibazo natwe byatugezeho inanga hari abakoreya babigurishije hari n'abana bacu barimo kubigurisha b'abanyarwanda kandi bigezweho nkuko nira documentaire yabivuze ni ibintu birimo korohereza abantu ubuzima hagoze umuntu umubwiye uti ntugire ikibazo cy'ibyaha ibyaha Yesu yarabipfiriye kandi ikintu kibabaje cyane nk'iyi verse batanze iyo muri Zaburi umva uburyo bihabanye Zaburi yanditswe na Dawidi Dawidi igihe Dawidi yarariho uyu mugambi w'agakiza wari utari waza ubuntu bw'Imana Imana yagiriye abantu kandi bitari byaza kandi wabisoma neza ngo niho bagendera ngo twababariwe ibya kera iby'uyu munsi nibiza hari umusaza twasenganaga kera iyo mureba numva mbabaye ejo bundi anga turimo kuganira yarambwiye ngo Yesu aramutse asanze ndimo gusambana bari muri iyi movement ya hyper grace y'ubuntu butanga Yesu aramutse asanze nsambana yahita njyana mu ijuru Yarabimbabari ibya kera iby'uyu munsi n'ibizaza urumva iyi verse hari ahantu ihuriye n'ubu buhenebere ariko siyo yarashingiyeho ndakeka oya ku rwego rw'isi ni ingi bashingiyeho ntabwo ari ku rwego rw'isi kuko ntabwo ku rwego rw'isi ntabwo yari title yabo baratandukanye hari abakoreya hari abo banyamerika hari abasingapore yego hari n'abanyarwanda uvuga ngo mu myaka 5 nza abantu bizeye mu myaka hafi 50 iri imbere ishize babanyarwanda kandi babibyizeyeremo babyizeyeremo aho ni bya kera yego ahubwo ntabwo murimo gutandukanya inyigisho y'ubuntu n'ubuntu nyirizina bitandukaniye he kuko ubuntu nyirizina si ikibazo twarimo kuvuga background y'ibikikije ntabwo twavugaga ubuntu bw'Imana ku buntu bw'Imana bwo twavugaga ikibazo nyirizina kirimo gukura abantu ku byizerwa yego bikaba byabatera no kwanga bwa buntu bw'Imana no na bwa buntu bw'Imana tayari bakaba bugatagaciro donc nakunga ko nagira ngo nuko ngo na gidestra murakoze cyane okay akoze cyane umvandimwe John abisobanuye neza Sarah karame kuri wowe ubuntu bw'Imana nubwo abantu nubuhe buhamya bufatika bw'ibyo urimo kubona hanze aha ibyitirirwa ko ari ubuntu bw'Imana n'ubuntu nyakuri bw'Imana yakoze cyane Imana iguhe umugisha ndabanza gushimira Imana kubw'ubuntu yatugiriye muri iki gihe nk'abagore mu isezerano rya kera nta mugore wari wemerewe gukora umurimo wa gitambyi ariko Kristo amaze kuza mu isezerano rishya duhindura kuba abami n'abatambyi nicyo gituma ndi hano muri studio amen ndabashimiye namwe kuba mwatwakiriye muri iki kiganiro ndashaka gusubiza ibintu Johnny aravuze ngo arababaye kubw'inyigisho inyigisho iraryoshye cyane
hari ikintu kimwe nshaka kuvuga. Njyewe ndi umubyeyi, umwana umubajije ubuzima bwa se bwo mu rugo afite ukuntu ashobora kubuvuga bitamugoye bidasabye ubwenge bwinshi, ariko umwana wo hanze nibaza ko byamugora kugira ngo amenye ibyo muri urwo rugo. Rero umuntu uri muri ubu bwami nibaza ko ubuntu bw'Imana ntabwo bukwiriye kuba buriho buteza ikibazo, ahubwo njyewe mbona ni trick y'umwanzi Satani ariho akoresha kugira ngo abuze abantu kumenya ukuri. Paul yaravuze mu Bafilipi gatatu, ntabwo ndi buhasome, aravuga ngo njijure bose icyenda gatatu, avuga ngo njijure bose ngo bamenye iby'ubwiru bw'Imana uko bikwiriye kugenda muri iki gihe. Mu yandi magambo, igihe turimo ni igihe gikomeye cyane, abantu bakwiriye kumenya iby'ubwiru bw'Imana bwahishwe, bagasobanukirwa bakava mu bujiji. Ndashaka kuvuga, Prince ambajije ikibazo cyiza, arambaza ngo ubuntu buri hano hanze. Njyewe ntabwo ndi hano muri studio kugira ngo namamaze cyangwa mvuge ubuntu bw'abantu, kuko ubuntu bw'abantu nta mumaro bumfitiye, na nicyo bumariye abantu, ahubwo ndavuga ubuntu bw'Imana bwahishuwe. Ubwo buntu bw'Imana rero ndashaka guhakana cyane nivuye inyuma, ubwo buntu ntabwo ari inzadoka. Si ikintu kivutse mu gitondo nk'uko John abivuze abyumvise mu matwi ye hashize imyaka itanu, ariko uko si ukuri. Tureke no kubyita ubuntu, ahubwo tubyite kwizera cyangwa se abizera. Ntabwo turi abavuga butumwa bw'ubuntu bwo kubwiriza abantu gukora ibyo bishakiye, kuko n'ubundi babikora batatubajije. Kuko n'ubundi muri kamere yabo ikibagize ni ugukora nabi. Ntabwo turi hano ikintu cyaduhagurukije cyatubyukije mu gitondo kubwira abantu ngo nibasambane abantu n'ibibi, oya, ahubwo turo turababwira ikintu cyatuma ibyo bintu bitabaho. Reka dusome muri Tito kabiri icyo ubuntu ari cyo kuri jyewe. Ubuntu Tito kabiri 11 Tito iravuga ngo ubuntu bukiza bugaragarira abantu bose ubwo ari bwo. Abasa abantu runaka, ntabwo ari abanyecaci, si abantu b'idini runaka, ni abantu bose. Haravuga 11 ngo kuko ubuntu bw'Imana buzanira bose agakiza bwabonetse, bukatwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi, bukatwigisha kujya twirinda dukiranuka twubaha Imana mu gihe cya none, dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo ari we Mana yacu ikomeye y'umukiza. Biragaragara hano ko ubuntu butwigisha kureka. Amen. Ntabwo ubuntu butubwira gukora, ubuntu butubuza gukora ibintu byose bitandukanye no gushaka kw'Imana. Ubuntu butwigisha kureka ibintu byose bya kamere. Umuntu uriho ukoresha ya fraud mwavuze kubera gushaka gufinansa kamere yiwe akabyitirira ubuntu, ubwo si ubuntu nyakuri. Ubu ni ubuntu bwe, ariko ubuntu bw'Imana bwarahishuwe, bwaragaragaye. Mu yandi magambo, ni ikintu cyari gihishwe ariko kiriho kigaragara, kiriho gishurwa ngo kigaragarire buri muntu wese ubuzima buri muri icyo kintu. Ubwo buzima n'ubuhe rero, nuko ubuntu bw'Imana butuzanira kureka, bukadutera muri ya kamere yacu mbi, butwigisha gukora ibyo Imana ishaka. Yego. Hanyuma hari icyanditswe kiri muri Zaburi, cya kindi John yahoze avuga ngo abantu bavuga ubuntu bagenderaho
Zaburi ijana na gatatu. Zaburi ijana na gatatu umurongo w'icumi. Haravuga ngo ntiyatugiriye ibihwanye n'ibyaha byacu. Ntiyatwituye ibihwanye no gukiranuka kwacu. No gukiranirwa kwacu. Reka dusome kandi muri Tito hahandi twari turi gatatu. Ndashaka ko tureba ubuntu icyo ari cyo. Tito gatatu duhere ku murongo wa gatanu. Haravuga ngo iradukiza itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze, ahubwo kubw'imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa, ariko kubyarwa ubwa kabiri ikadukirisha no guhindurwa bashya no mu mwuka wera. Haleluya, amen. Iyo twabyawe n'ubumana, icyabyawe n'Imana cyose ni Imana. Kuvuga ngo njyewe wa kera nari mfite inkomoko y'icyaha cyo kwa Adamu, mbaye mushya binyuze muri ubu buntu buzanwa no kwizera, bikampa gutsindishirizwa ako kanya direct mami sinakira kamere, kuko navutse bushya. Mvutse bushya rero ntabwo nkiri Sara wa wundi utuye muri kamere. Nahindutse kamere y'ubumana. Ntabwo nagira kamere y'ubumana ngo ndarikire. Ntabwo nagira kamere y'ubumana ngo nkore ibyo kamere ishaka. Ako kana. Ntabwo muri jyewe nabyarwa na kamere y'ubumana ngo mbe nkiri wa wundi ukora ibyo ushaka. Abantu bakora ibyaha ni aba Satani. Tubonye ko uku gukiranuka ntikwavuye ku mirimo itunganye twari dufite, ahubwo byavuye mu buntu n'imbabazi Imana yatugiriye. Nicyo gituma buhinduka ubuntu. Ubuntu rero ni ikintu mpaye Isaac ataragikwiriye, nkakimuha gratuitement, nkakimuha atampaye ikiguzi. Yego. Ariko ndamutse muhaye iyi karamu nkamubwira ngo wakabaye umpaye 500 ariko nkugiriye favor mpa 50, yatanze ikiguzi nubwo ari gito. Aha Dawidi rero aragaragaza yuko muri Zaburi ijana na gatatu dusomye, ntabwo ubu buntu Imana yabuduhaye according y'imirimo, yabuduhaye kubera yuko tutari dukwiriye. Amen. Reka dusome mukuva cumi n'icyenda gatanu. Imana ibwira Abisirayeli ahari kuvugana na Mose, iramubwira ngo none nimunyumvira by'ukuri mukitondera isezerano ryanjye, muzambera amaronko mbatoranije mu mahanga yose, kuko isi yose ari iyanjye, kandi muzambera ubwami bw'abatambyi n'ubwoko bwera. Amen. Amen. Ndashaka kuvuga iki kintu. Umwanzi afite akantu k'agakino arimo akina abantu. John yavuze ngo Amerika iri mu byago kubera ubutumwa bwiza. Ntabwo ibyago Amerika irimo cyangwa se abandi wavuze ari impamvu y'ubutumwa bwiza. Kuko ubutumwa bwiza ntabwo bubwiriza Abanyamerika gukora ubutinganyi. Yego. Ntabwo ubu butumwa bwiza tuvuze dusomye hano burimo kubwira abantu gusezeranya abantu bahuje ibitsina. Ahubwo iki ni ikinyoma umwanzi ariho atwikiriza ubutumwa kugira ngo abantu be kumenya ukuri. Noneho rero ndagira ngo mbwire abantu baduteze amatwi, igihe kirageze ko abantu basobanukirwa ubu buntu twagiriwe buduha gukira. Reka ntabwo ndi buhasome Abefeso 4. Haravuga ngo tubyabwa bushya mu mwuka w'ubwenge bwacu, nibwo twambara umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka. Yego. Impamvu abantu badashaka kumenya ukuri nuko badashaka kubyarwa mu bwenge. Yego. Twafashe ubwenge turabuhamba. Ndashaka ibyo Isaac akambwira, Isaac akanyigisha
kwigisha uko nakorera Imana kandi uko nayikorera biransaba ko ngira ibiguzi n'ibitambo ntamba ibyo bintu rero bituma ntakaza ubwenge bw'Imana bwa gatumye njyewe ntekereza ahubwo ukamenya uko wayikorera uhereye kera mu Rwanda hahozeho inyangamugayo inyangamugayo zikabibwami zigacira abantu imanza n'uyu munsi mu gihugu cyacu muri gacaca batora umuntu w'inyangamugayo iyo umuntu avuga ko yakijijwe yarangiza iyo umuntu avuga ko yatsindishirijwe n'amaraso yarangiza agahindukira akavuga ko ari umunyabyaha bisa nkaho uvuze ko icyakozwe ku musaraba wowe nta gaciro gifite cyangwa sura kigaye ahubwo ufite ukundi gukiranuka kwawe yego rero impamvu dushimangira cyane tudafite ubwoba tudushize amanga tutitaye uko abandi bantu bariho babigenza cyangwa se ubutumwa abantu bavuga tukavuga ubutumwa bw'Imana nuko twatsindishirijwe tukabyarwa bushya mu mwuka w'ubwenge yego abantu nibagarura ubwenge bareke gushukwa abantu aba hano hanze ibintu biteye ubwoba bene data umuntu araguhamagara akajya kugukorera deliverance agiye kuguhumanura orke agiye kuguhumanya kandi yabyise ya ntwaro twavuze ya bibiliya ni igihe rero abaduteze amatwi bateze amatwi iki kiganiro inspiration on Sunday abantu bakwiriye kwinjira mu mwuka w'ubwenge Imana yabahaye bakamenya ukuri bakamenya igihe turimo bamara kumenya igihe barimo bikabaha imbaraga zo kumenya niki ndukuriye gukora umuntu adafite Yesu ubuzima buba burangiye iyo tuvuze ubuntu tuba tuvuga umusaraba iyo tuvuze umusaraba tuba tuvuga ubutumwa bwiza ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana ihesha umuntu wese wizera gukizwa Imana ibaho umugisha arakoze cyane umuvandimwe Sara nshuti bakunzi b'ikiganiro Inspiration on Sunday turimo turaganira kuri topic yawe twavuze tuti iyo bakamana mu buntu butangaje turashaka kureba ese ubuntu butangaje abantu bamwe bihishamo bakavuga yuko bababariwe ibijyaha byose nta kintu bakibazwa noneho bigatuma bakomeza gukora ibyaha niko nibwo buntu koko Yesu yaduhaye cyangwa n'abantu bihisha inyuma y'ubwo buntu kugira ngo noneho bakore ibyaho bitandukanye ibyo ni mu bibazo twagiye twibaza hano tugafashwamo n'abantu babisobanukiwe kugira ngo badufashe kumenya uko bimeze koko nshuti bakunze tujye kujya mu korokoro gato ariko ndabibutsa yuko ushobora kugira uruhare muri iki kiganiro wohereza ubutumwa bwawe kuri WhatsApp yacu 0783 46 15 95 ukagira icyo ubaza ukagira nawe icyo usobanuza cyangwa se ukagira nawe inyunganizi utanga kuri itopike yacu y'uyu munsi aho twarebye iyo bakamana mu buntu butangaje n'abantu turi kumwe hano muri studio tujye kujyaho mu karuhuko gatoya nitugaruka turakomezanya ikiganiro cyacu
Zaburi nshya.
Zaburi nshya.
Zaburi Nshya.